Muvandimwe tubana umunsi ku wundi, nizere ko umeze neza aho waba uherereye hose, amahoro y'Imana abane nawe. Iki gitondo rero cya tariki 22 z'ukwa mbere nyine muri uyu mwaka w'2024, ntewe ishema nanone kandi no kongera kukumenyesha indirimbo zitandukanye z'amakorale atandukanye ya hano iwacu mu gihugu, yabashije kuba afite indirimbo nshyashya. Ntabwo ndenze mu ndirimbo eshanu nshya zasohotse, nkazikurangira ukajya kuri shene zabo hanyuma ukazireba, ukazisangiza n'inshuti zawe, ukajya mu isabato rwose umeze neza. Mbere ya byose rero mbiseguyeho kuko ntabwo ijwi ryanjye rimeze neza. Narwaye amagiripe amereye nabi, ariko navuze nti byanze bikunze reka nere kubatera irungu nze mbasangiza izo ndirimbo z'aba bavandimwe, hanyuma mbarangire aho mwazikura, ubundi birushaho kugenda neza. Ni amakorali rero agera kuri atanu nk'uko nabibabwiye tugiye kuvugaho cyangwa se ngiye kubarangira. Tukaba turaza kuvuga kuri korali yitwa Nero Gates Family. Nero Gates Family ni ya hariya muri Kigali English Church Kibagabaga, bakaba bafite indirimbo nshya, indirimbo yabo nshya bakaba barayise I Kaperinawumu. Bafite indirimbo nshya bise I Kaperinawumu. Njye nabashije kuyirebaho mbona ni indirimbo nziza kweri, nawe rero wageraho ukayireba. Ngira ngo nababwiye ko hari amakorali menshi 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 muri iki gihugu afite rwose impano yo kuririmba, harimo n'iyi rero Nero Gates Family. Nero Gates Family ni iya hariya nyine, ni iya hariya Kigali English Church. Bakoze indirimbo zigiye zitandukanye kandi nziza, bafite iyo bise Yerusalemu, nayo nujya kuri shene yabo urayisangaho, bakagira iyitwa Gacu, nazo ni indirimbo nziza njye nabashije kuzumva, hanyuma bakagira n'iyitwa Umunara, zo ni izagiye zibanziriza izo hamwe n'izindi, ni zimwe mu zo wageraho nazo ukazireba kuko ni indirimbo nziza kandi rwose nziza cyane. Hanyuma rero indirimbo yabo nshya nyine nk'uko nabikubwiye y'uyu munsi yo bakaba bayise Kaperinawumu. Ikindi wamenya ni uko ari korali yatangiye buriya ari abantu bane, ari famille y'abantu bane, ariko bakagenda biyongera. Uyu munsi hamaze kwiyongeraho abantu babiri kuko baririmba ari abantu batanu, baririmba ari abantu batanu kandi bose n'ubundi ni famille, baririmba neza cyane, nabikunze, nawe wabikunda rero jyaho ubundi usangize inshuti zawe, izo ndirimbo zabo zigiye zitandukanye kabisa, kandi ndatekereza ko uraza kugirirwa umugisha udasanzwe muri izo ndirimbo zabo kuko zifite ubutumwa bwiza cyane. Korali Nero Family ya hariya rero muri Kigali English Church Kibagabaga, ni ukuri mwakoze indirimbo nziza, Imana ibahe umugisha kandi bakomereze impano, ibongerere impano ni ukuri. Korali yindi tuza kurebaho ni korali yitwa Umuryango w'Ijuru, ni korali nayo iririmba neza ya hariya Galeyadi, ni Galeyadi buriya niba mbisomye neza simbizi, ariko ni iya hariya nyine Galeyadi, bakaba bafite indirimbo bise ngo Shimwa. Shimwa ni indirimbo nziza ifite amashusho meza. Wumva iririmbitse neza rwose. Barakoze cyane korari Umuryango w'Ijuru. Ndaza kujya ngiye kubanza mbasomere lisite y'abo turaza kuvugaho, ubundi mbereke izo ndirimbo zabo ho gatoya, ubundi mbahe link mujye kuzireba aho iwabo. Izindi korari wamenya ni uko harimo korari Inyenyeri z'Ijuru, ni groupe Inyenyeri z'Ijuru yahariye mu Mahembe, ni ba basore, nabo bafite indirimbo nshya bise ngo "Mwitwaye neza". Ubwo urumva ni iy'ubukwe, nayo ni indirimbo nziza bafite, nayo waza kujya kuri chaîne yabo nyine, Inyenyeri z'Ijuru groupe, ubundi ukareba iyo ndirimbo yabo. Hariyo n'izindi nyinshi zigiye zitandukanye. Turaza no kuvuga kuri korari Inshuti z'Ijuru y'ahantu bita i Buhoro. Ni korari nayo nziza, nabo bafite indirimbo nziza cyane, aho iyo ndirimbo bayise ngo "Wankozeho". "Wankozeho", "Wankozeho" ni indirimbo nakunze cyane, nawe nujyaho uraza kuyikunda, I know. Hanyuma turaza gusoreza kuri korari bita Abavandimwe. Abavandimwe ni korari ya hano mu mujyi wa Kigali. Uyu munsi twavuze korari ebyiri za hano mu mujyi wa Kigali, tuvuga n'izindi eshatu zo hirya y'umujyi, zo hirya zo mu ntara. Rero iyi korari yitwa Abavandimwe ni korari hano hafi ahangaha rwose mu mujyi, ahantu bita mu Gatsata. Niyo mu Gatsata, ni korari nziza kweri, ifite indirimbo nziza zigiye zitandukanye, ariko uyu munsi ho batuzaniye indirimbo nziza, indirimbo bise ngo "Nzazamurwa". Yego, bahise ngo "Nzazamurwa", ni indirimbo nziza. Yego, ndabereka coming soon yayo, hanyuma ubundi mujye kuri chaîne yabo muyirebe, kuko ino korari iri gukora kandi iri gukora ibintu byiza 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 cyane muri iyi minsi. Ngira ngo ni izo rero tugiye kuvugaho, ubundi amahoro y'Imana abane nawe. Reka tugende imwe ku yindi nyigusobanurira neza birushijeho. Gira amahoro. Iruhande rw'inyanja y'i Galilaya hari umujyi nyabagendwa. Uwo mujyi witwaga Kaperinawumu, aho Yesu yakundaga kuba akora imirimo. Nyuma ya korari rero Nero Gate Family yahariye Kigali English Church Kibagabaga, aho bagiraga bati "Kaperinawumu", reka tujyane na korari Umuryango w'Ijuru. Umuryango w'Ijuru rero ni korari hariya Galeyadi, byangoye kubivuga ariko ni hariya nyine Galeyadi. Hanyuma bo baje bavuga bati "Shimwa". Reka twumve indirimbo yabo gato cyane, ubundi ujye kuri chaîne yabo uyumve yose, unayisangize inshuti. Gira amahoro. Ese ni iki watanze ubu kiriho? Ni iki wahaye Imana uyu munsi? Hari benshi bagiye bakurutaga, niyo mpamvu ukwiriye kuyishima. Nzamuye icyubahiro cyawe Mana, ngo mpamirize bose kukwiriye. Imigambi yawe ni myiza ku mwana w'umuntu, irarenze. Shimwa, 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 Mana yacu. Urakwiriye. Shimwa, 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 shimwa. Umuryango w'ijuru batishimwa, batishimwa. Ariko noneho inyenyeri z'ijuru zo, groupe hari Mahembe, bo baje bavuga bati: "Mwitwaye neza, mwitwaye neza abana bacu, muhesheje Imana icyubahiro ndetse n'imiryango, turanezerewe." N'indirimbo y'ubukwe. Reka tujyane nabo twumve gato cyane, ubundi ujye kuri chaîne yabo uyirebe. Basangiriza inshuti iyi ndirimbo kuko ni inkunga ikomeye cyane. Fata iyi ndirimbo uyihe inshuti zawe, rwose uraba uvuze, uraba ushyizeho itafari cyane mu gushyigikira iyi korali cyangwa se groupe Inyenyeri z'Ijuru hariya i Mahembe. Ntitwabura gushimira Imana, ntitwabura no kuyihimbaza, kubw'aba bombi bemeye kuba umwe binyuze mu nzira Imana yemera. Mwitwaye neza mu busore bwanyu, ntimukojeje isoni abababyaye. Mwabaye intwari, mwubashye Imana, muzakomeze. Nyuma ya "Mwitwaye neza" ya groupe Inyenyeri z'Ijuru hari Mahembe rero, hari korali noneho yindi nayo yakoze indirimbo nziza kweri yitwa Inshuti z'Ijuru, korali Inshuti z'Ijuru ya Buhoro, Inshuti z'Ijuru hariya i Buhoro nyine. Bafite indirimbo bakoze yiswe ngo "Wankozeho". Reka twumve nabo uko bavuze bati: "Wankozeho ni ibiki? Byagenze bite?" Reka twumve ninde wamukozeho, ninde wakoze ku wundi. Reka twumve korali Inshuti z'Ijuru. Njyewe naje kureba, nasanze imbabazi za Yesu zitagira umupaka. Nshingiye ku byo nasomye n'ibyo numvise byose mu bihe bya kera, kera cyane. Umugore witwa Mariya bamuzanye imbere ya Yesu Mukiza, bamurega icyaha cy'ubusambanyi, maze Yesu amurebye aramubabarira. Wankozeho. Wankozeho numva ndaye. Narabibabwiye ko bantu tubana umunsi ku wundi, aya makorari hari icyo wayabureminga n'icyo wavuga n'iki se utabonye. Icyo utabonye ucyandika muri comment, ariko biba birimo neza cyane kabisa. Ngira ngo zino ndirimbo zabo ni nziza, ni nziza, zifite amashusho meza, zifite amajwi atari mabi, ni meza. Urabona ko bateguye kabisa. Turasoza na korali Abavandimwe ya hano mu Gatsata, tunasuhuza Eric. Eric aba muri korali nyine ya hano mu Gatsata, iyi ariyo nyine korali twise ngo bita ngo Abavandimwe. Abavandimwe rero bafite indirimbo nshya uyu munsi batuzaniye, aho babuze bati "Nzazamurwa". Ni indirimbo nziza cyane. Reka rero amahoro y'Imana abane namwe waho waba uherereye hose. Ni ukuri Imana y'amahoro ibane nawe. Kandi reka nsabe abaririmbyi, nimujya mukora indirimbo mujye muduha link tuzivugeho, tuzisangize inshuti, ntacyo bitwaye. Hari nimero ushobora kutwohererezaho link yanyu ya YouTube kugira ngo tubashe gusangiza abavandimwe izi ndirimbo zanyu zagiye zisohoka. Si uko ari izi zasohotse, hari n'izindi zigiye zitandukanye, ariko kabisa mujye mudusangiza. Watwoherereza link rero twandikiye kuri WhatsApp 0780439376. Si n'ibyo gusa, wifuza ko tugufasha bimwe muri ibyo, bimwe muri ibi, haba gucuranga indirimbo, musique instrumentale. Twabigufashamo uduhamagaye n'ubundi kuri iyo nimero maze kuvuga, haba kuza muri studio tukagufasha mu buryo bwo gufata amajwi, nabyo twagufasha, wakoresha iriya nimero. Waba ushaka amashusho meza, nabwo twakurangira kandi ukagira amahoro. Yego, ngaho rero niba ukunze iyi video, kora subscribe, like, share, comment, ubundi tubane umunsi ku wundi. Nizera ko muri amahoro. Erega bino bintu tujye tubyoroshya, twumve turuhutse. Nituruka kandi turebe ibifite umumaro, turebe izo ndirimbo zigiye zitandukanye. Gira amahoro rero mu kazi aho uherereye, cyangwa se niba wakavuyemo, aho waba uherereye hose, waba uri hirya muri Amerika, waba uri hino aha hafi ahangaha mu bihugu bidukikije, no kuri gira amahoro y'Imana rwose. Turabakunda umunsi ku wundi. Imyiteguro myiza y'isabato, kandi wageze no mu isabato, isabato nziza. Ngaho gira amahoro, ndabakunda cyane. Imana y'amahoro ibane namwe none n'iteka ryose. Amen. Nzatuzwa ibudapfa, nzasezera kuri iyi si y'imiruho, iwabo babera indirimbo z'urufaya zizari.